Chérie, wari umeze ute se? Nari meze neza cyane. Ahantu ni heza cyane. Ni ukuri, nanjye ndabona ari heza. Ntabwo nabitekerezaga. Ahantu se ninde wahakurangiye, chérie? Chérie, si wowe wasohokanye cyangwa ntabwo wabyibagiwe? Tutari urukundo nsigaye nkukundamo muri ino minsi. Ahubwo sinzi ibintu wangaburiye. Ubundi wampaye iki, chérie? Ni umutima ugukunda. Nanjye ndawukunda. Ugiye gutuma ndarara n'udukweto se? Yego se. Ariko chérie, nambaye Wambaye neza cyane cyane, ariko Muri kare kose se nzi ko niboneye akamarayika. Yego. Ari hakurya, ngenda ashaka kuzakubakira inzu ku buryo noneho uba uhora uri no ku mazi, ikintu cyose ufata agaciro ko ku mazi, umva amahumbezi, ku buryo ninkubakira nko muri kiriya gice cya hakurya, ndabona hazaba ariho heza. Hazaba ari heza cyane kuko ndabona ibintu byose bihari. Nizere ko ntacyo wamburanye. Ntacyo chérie, ntacyo, nta kintu nakuburana kuko urabizi ko nanjye ngukunda. Rwose hari ahantu heza, ndabona hari ibitoki, imyumbati, ibijumba. Ariko iwanyu murahinga? Turahinga cyane. Nkumva ukunda ibitoki, ibijumba, twebwe Rwose. bitewe n'ukuntu ngewe akenshi nkunda gukorera hanze, duceceka mu masuperimaketi nyine umuntu abisangamo. Ariko ndashaka kuzakujyana ahantu hambere harenze, heza, shining. So wari umeze ute se? Ni ukuri nari meze neza. Wambaye neza se? Cyane. Siko wagira ngo nawe utandukaniye n'umwuzukuruza wa Mariya Magadalena. Yego, ntabwo ari cyane. Ntabwo ari cyane. Ewe, chérie. Amakuru se? Umeze ute se? Neza. Ahantu hese ko nduzi uri kugenda utakirwambaye ugihera? Aho umutima utumye amaguru. Mpaye, ariko sigaye si ukuvuga nabi. None se chérie, uyu munsi nta kazi mfite. Wakiriye nkakujyana muri hoteli. Ushaka kujyana nde? Eh? Yewe, Yego. usize dusohokana inyama warazishyuye. Ko nyine kiriya gihe ntabwo ari burya, ntabwo ari buno. Nsigaye mfite amafaranga rega. Cya gihe rega nta mafaranga nari mfite. Ntabwo usa nkayo nariye, ngaho ukomeje izawe. Ah. Ubwo nyine ufite bya bisaza bijya biyaguha, jyana. Bébé, kuri kundeba cyane, hari akantu ushaka kumbwira? Chérie, nta kibazo. Ni wowe wambwira. Hari ikintu, inyanja, ibisigo, imvura. Chérie, hari umuntu umpamagaye, reka nze, wasanga ari mu rugo. Tebuka ntareba. Reka nze, ndaje, reka nze nkuvugishe, ndaje. Nagiye mu isoko mu iwacu bamenye. OK, sawa. Bari kuvugisha ndetse? Nari ndi kuvugisha mu rugo, bari bamenye. Ubwo bari bagutumye? Mu rugo banshakaga. Eh, bagushakaga. Bashakaga kuntuma. Noneho ndi kugutindira. Ahubwo aha, reka ngende, tuzasubira. Okay. Murakoze cyane. Cyangwa ngo ugeze imbere, ntacyo bitwaye. Nabyo nta kibazo, yanyerekeza. Meze neza. Ah, usigaye ubyibushye ra. Siko usigaye ufite taille wajya wabona igitunguru. None se shu. Uri kuva ese? Hariya hepfo. None se ko nagira ngo musohokane nyine tugende njya kugurira agafi ahantu hari ahantu hasigaye ari hashyashya, nshaka ko natwe tutwika nk'abandi. Nta mwanya, ndumva nta mwanya mfite. Aya shambabarira, shambabarira. Ni ukuri uyu munsi nta mwanya mfite. Oya, Sinzi ko umva nabyanga. Nkubwire, ikintu cyose ushaka ndakiguha. Nushaka ko nkugurira ifi, nushaka ko nkugurira inyama, ndaziguha, ariko mbabarira. Ikibazo Sibyo. si cyo nshaka, ikibazo ni uko nta mwanya mfite. Shambabarira, shawinyengera, mbabarira, sibyo? Se ndemereka ibintu kandi nta mwanya mfite? Chérie, koko ukomeza kubyanga? Nakubwiye ko nta mwanya mfite. Okay, ngaho genda nareba. Umva chérie, ahantu hose agiye ndamukurikira byanga binoga. Kafite taye, nze mukurikire. Ntugahaka noneho ukagira inka n'amafaranga. Wowe wikanga, ubaye iki? Ahubwo birantunguye. Ese Nari nzi ko bigutunguye? turi buguhurire kuri guest. Ndetse hano niho muri ofisi uri? Ariko niho nari ndi kwerekeza. Uyu se? Uyu nguyu ni secrétaire wo muri ofisi yanjye, nuko nari mujyanye mu bindi biro nari Utarageza aho ngaho, ndi secrétaire wawe, mpfana iki nawe? Urabona, ubundi uyu niwe mugore wanjye mukuru. Iyi ndabana imbeshya ko uri umugabo wanjye, umbeshya ko tuzabana. Uratwite? Ndatwite. Iyuyu? Iyuyu. Chérie, nagusobanurira. Naho iyi ni iyande? Iyi yo ndayemera. Iyi ngiyi? Ubundi se n'umugabo wawe kuva ryari? Ni umugabo wawe Ariko se kuva ryari? Ariko se nanone se, uretse se mutarwanira hano, si byose? Uyu nguyu ni secrétaire wanjye, ariko secrétaire uyu ni kibasumba. Ushatse kunyihinduka? Ntabwo mwihindutse, mugore. Oya, kankubaze, iyi nda ni iyawe cyangwa ntabwo ari iyawe? Iyi nda se nayo ishobora kuba ari iyanjye, buriya ishobora kuza gushoboka nako, ariko ubundi uyu niwe madamu wanjye, wareka tukavugana. Kubera iki se? Nabyo nemeye kuko uri umugabo wanjye. Oya, ntabwo ari uwawe, ahubwo ngo natugende. Ahubwo tunagende duce n'izindi nzira, duce n'izindi nzira. Mwokabyara mwe, mwokagira inka n'amafaranga mwe, mwambabariye koko. Duce n'izindi mwogahekamo. nzira. Eh? None se ko mwenda kunyica, mwogahekamo? Oya. Duce n'izindi nzira. Akomeye nyiruzi. None se chérie, Buretse. ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki ndi kubona hano? Ngo uvuze ngo ucisha? Ariko se chérie, Buretse gakeya mbanze numva. Chérie, Buretse. uvugishije ukuri. Buretse mbanze mubaze mademoiselle. Avuze ngo iki? Chérie. Wumvishe iki se? Chérie. Ubwo uri kubyumva ari ibiki ari kuvuga? Chérie, reba ariko. Se nkurebe iki? Ubu uvugishije Warangiza ukaza umbunzaho uruntu, mbaza ngo harya ngo naguteye inda. Arayineye nyine, sinagutera inda. Hanyuma uyu ndi Chérie, kumva. rega ni wowe wanjye, ni wowe wanjye. Harya. Chérie. Iko sha. Uyu n'uyu barabera. Namenya ngo ngusize mu rugo, kumbe narahavaga hakaza n'abandi. Aya ariko ni iyawe. Yanjye ishingiye kuki? Kuri byose. Ibiki n'ibiki? Chérie, wanyumvishije? Se nkumva iki? Chérie, wabonye ni wowe wanjye, ujya uva kuri ba makubera abangaba bigendera, twese tunigendera. N'undi munsi sha. Chérie, wabonye, mubonye ibibaye, inkweto yabonye iyayo. Ubwo ndizere ko nanjye waza tukigendera, kuko urabona ko inkweto yabonye iyayo.